Bavandimwe bera, nongeye gushima Imana kubw'ubuntu yongeye kutugirira kugira ngo dukomeze kwiga ibyanditswe byera. Tumaze igihe turi kureba mu by'ukuri mu incamake y'ibitabo byo mu Isezerano rya Kera, aho tugeze ku gitabo cy'Abalewi. Tubona ari igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose. Ni igitabo gikurikira igitabo cyo Kuva, aho twari twabonye mu by'ukuri nka teme nyirizina y'igitabo cyo Kuva ari ukuntu Imana ikiza ubwoko bwayo ibwikirije, cyangwa se ikiza abantu bayo kugira ngo ibazane bayikorere. Aho tubona Imana iri gutuma Mose ngo ajye gukura ubwoko bwayo mu Egiputa kugira ngo bagende kuyiramya, ariko nyine Imana itumaho Farawo. Ndetse tukabona mu bice 19 Imana igiye kubabwira ukuntu bagiye kuyiberaho, ariko ishingiye yuko yabakuye mu Egiputa, ikababwira ngo mwabonye uko nabakijije amaboko y'Abanyegiputa yari akomeye, nkabizanira ngo nkabaramira nk'uko ikizu kiramira abana bacyo. Ngo none rero ngo nimunyumvira mukitondera amategeko yanjye, muzambera amaronko ubwoko bwera n'ubwami bw'abatambyi. Bavandimwe rero, igitabo tugiye gukomeza ni igitabo cy'Abalewi, nacyo ni igitabo nyine cya gatatu cyanditswe na Musa, gikomerezaho mu by'ukuri ibyari byabanje mu gitabo cyo Kuva. Kuko mu gitabo cyo Kuva twari twabonye mu by'ukuri ko Abisiraheli Imana yabazanye, yarangiza ikabashyiriraho uburyo buhari bwo kuyiramya, ari bwo buryo bw'uko Abisiraheli bagombaga kuba bafite amategeko y'Imana, ariko banafite ihema ry'ibonaniro muri bo, cyangwa se ubuturo bw'Imana muri bo. Rero muri iki gitabo tugiye kureba uburyo Imana yashyizeho nyine Abisirayeli bagomba kuyiramya. Muri iki gitabo rero tubona mu by'ukuri nyine sisiteme y'ubutambyi, cyangwa se mu kuva tubona mu by'ukuri ihema ry'ibonaniro ryubakwa, ndetse tukabona ari naho Imana ibitangiye kumera nk'aho itoranya Abalewi ibakuye mu muryango wa Aroni. Ariko ntabwo tubona mu by'ukuri uburyo izi sisiteme zikora z'ubutambyi, cyangwa se uburyo Abisirayeli bagombaga kuramya Imana bafatanyije mu buryo bw'ubutambyi, kuko abatambyi nibo bantu Imana yari yarashyizeho ngo bayobore Abisirayeli mu buryo bwo kuramya Imana, haba mu ihema ry'ibonaniro ndetse no mu bundi buryo bw'imibereho yabo ya buri munsi. Rero iki gitabo cy'Abalewi ni nkacyo kintu cyizaho. Hari ibintu bikeya rero turi buzeho kugira ngo tuze kumva ibintu biri mu gitabo cy'Abalewi. Mu by'ukuri mu gitabo cyo Kuva tubona nyine Imana ihamagara umuryango wa Aroni, akaba ari bigira abatambyi. Aroni rero tubona Bibiliya igaragaza abahungu be bane, harimo uwitwa Nadabu na Abihu, aribo baje gupfa nyuma kubera kutumvira Imana. Noneho turaza kubireba yenda mu gitabo cy'Abalewi. Ariko nanone tukabona Aroni yari afite abandi bahungu babiri barimo Eliyazari na Itamari, ariho tubona Eliyazari aba ari we ukomeza kuba umutambyi mukuru. Eliyazari aza gusimburwa na Feniyasi, akaba ari we uba umutambyi mukuru. Iyo turebye mu kubara turabibona ibice 25 umurongo wabo wa 7 kugeza ku wa 13. Noneho nyuma ya Eliyazari tubona Eri. Eri yari umutambyi uvuka mu muryango wa Itamari. Eri abyara abahungu babiri barimo Hofuni na Feniyasi, aribo baza gukora nabo ibyangwa n'Uwiteka, Imana ikaza kubatanga bagapfa. Nyuma yaho tubona umutambyi witwaga Ahimeleki, tubona yari ayoboye abatambyi b'Inobu baje kwicwa na Sawuli. Yaje kwicwa na Sawuli nyine igihe yicaga abantu b'Inobu kubera ko yari inshuti ya Dawidi. Tukabona rero umuhungu we witwa Abiyatari ari urokoka mu bwicanyi nyine bwabereye Inobu bwakozwe na Sawuli, akaba ari gukomeza kuba umutambyi. Nyuma ya Abiyatari, Bibiliya itwereka umutambyi Sadoke wari uriho mu gihe cya Dawidi na Salomo.
nyuma yaho ikatwereka umutambyi Yehoyada wari umutambyi wakijije Yowasi igihe umwamikazi atari yashakaga kumwica. Ni mu ngoma za kabiri ibice 11 mu murongo wa 12. Nyuma yaho tubona umutambyi witwa Uriya, Uriya w'Umuhiti. Rero uyu mutambyi tumubona mu gihe cy'umwami witwaga Ahazi wari mubi. Noneho tukabona uyu mutambyi witwaga Hilikiya, ni umutambyi mukuru wo ku ngoma y'umwami Yosiya cyangwa se King Josiah. Tukabona undi mutambyi, abandi batambyi harimo witwaga Elishama na Yehoramu. Aba batambyi bigishaga abantu ku ngoma y'umwami Yehoshafati. Tubona undi mutambyi bitaga Amariya wari umutambyi mukuru w'i Beteli, mu ngoma za kabiri ibice 19 umurongo wa 11. Tukabona Yohaziyeli, ari we mutambyi wabwiye Yehoshafati ko azakizwa abanzi be. Tubibona mu by'ukuri mu ngoma za kabiri ibice 26 umurongo wa 14. Tukabona umutambyi Azariya, yari umutambyi mukuru wacyashye Uziya, mu gihe yavogeraga inzu y'Imana. Noneho tukabona Ezra. Ezra yari umwanditsi, ari umwigisha n'umutambyi mu gihe cyo kubaka urusengero rw'i Yerusalemu, nyuma yo kuva mu bunyage i Babuloni. Tubona Eliyashibu, umutambyi mukuru mu gihe cya Nehemiya. Tukabona Sheremiya, umutambyi mu bihe bya Nehemiya nawe. Tukabona Pashuru, wari umutambyi w'ibinyoma warwanyije umuhanuzi Yeremiya. Tukabona Amasiya, wari umutambyi w'i Beteli warwanyije umuhanuzi Amosi. Tukabona na Yoshua, umutambyi mukuru mu gihe cy'ubunyage i Babuloni. Rero mu bindi bintu tubona mu by'ukuri Imana ibwira Abisiraheli kubaka ihema ry'ibonaniro, ikababwira ukuntu bagomba kuryubaka. Rero iri hema ry'ibonaniro ryari rigizwe n'uruzitiro rwo hanze cyangwa se noneho ryari rigizwe n'uruzitiro rwo hanze rikagirwa no hanze y'ihema ry'ibonaniro. Noneho imbere mu ihema ry'ibonaniro hakaba hari ahantu hera n'ahandi haciyemo ikindi cyumba bitaga ahera cyane, hari hakingirijeho umwenda watabutsemo kabiri igihe Yesu yapfaga. Rero ukinjira mu ihema ry'ibonaniro cyangwa se mu ruzitiro rw'ihema ry'ibonaniro, imbere y'uko utangira kwinjira mu ihema nyirizina, habaga mu by'ukuri urutambiro rw'ibitambo n'amaturo byotswa hamwe n'igikarabiro gicuze mu muringa, barabivuga cyane. Noneho ukinjira mu ihema ry'ibonaniro ugeze ahera, habaga igitereko cy'amatabaza n'ameza yo guterekaho udutsima two kumurikwa hamwe n'igicaniro cyo koserezaho imibavu. Noneho ukajya ahera cyane, habaga isanduku y'isezerano. Yo ubwayo kuri iyo sanduku hejuru yayo hari ibibumbano by'abakerubi batanze amababa babiri, hariho intebe y'ihongerero abo bakerubi bari hejuru yayo. Imbere mu isanduku habaga harimo urwabya rurimo manu, ndetse hari harambitsemo inkoni ya Aroni yarabije cyangwa se yameze udushibo. Hari harimo n'ibisate by'amabuye yanditseho amategeko y'Imana. Mu by'ukuri ugiye ureba buri kintu cyari kiri mu isanduku y'isezerano ushobora kukibonera ikintu cyasobanuraga, kuko manu yasobanuraga nyine ko Imana ari provider cyangwa se Imana ari igitanga ibintu byose. Hakazaho inkoni ya Aroni yarabije yasobanuraga umuzuko, abantu bose bazukiye muri Kristo Yesu cyangwa se gukizwa tubonerwa muri Kristo Yesu yazuye abapfuye. Then harimo n'ibisate by'amabuye byanditseho amategeko yerekana ko nyine Imana ariyo iyobora abantu bayo. Rero iyi setting cyangwa se ubu buryo nibwo abatambyi b'abalewi bakoreragamo umurimo w'ubutambyi. Aha rero ni igitabo cy'abalewi gikomereza, kuko
ihema ry'ibonaniro ryari rimaze kuboneka, byari ngombwa ko ubwoko bw'Imana butangira kuramya Imana. Ihema ry'ibonaniro ryariho kugira ngo Imana iture mu bantu bayo, ibonekere hagati muri bo. Abalewi rero berekaga abantu uburyo aba bantu bagomba kuramya Imana mu ihema ry'ibonaniro binyuze mu bitambo n'amaturo. Ariko nanone iki gitabo cyerekana ukuntu abantu bafite Imana muri bo bagomba kubaho mu kwera. Harimo amagambo abiri y'ingenzi cyane muri iki gitabo nk'ibitambo no kwera. Ku buryo mu by'ukuri iki gitabo kirimo ibice bibiri binini. Kirimo amategeko yo guhimbaza kwera cyangwa se amategeko y'imihango yo guhimbaza kwera cyangwa se amategeko yo gutamba kwera. Ahandi kirimo amategeko ajyanye n'imibereho yera. Muri ubu buryo tubonamo sacrifice cyangwa se igitambo, tukabonamo na holiness cyangwa se to become holy. Bavandimwe rero, ikintu tugiye kureba cyane mu gitabo cy'Abalewi ibice bya 20 umurongo waho wa 26 ni nkaho turi bushingire main theme y'iki gitabo, ndetse ko na 19 rimwe habivuga 20 umurongo waho wa 26 haravuga ngo kandi mumbere abera kuko Uwiteka ndi uwera, kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba abanjye. Tubona hano rero nk'uko twatangiye tubivuga, Imana nyine iri guhamagarira Abisiraheli kuba bera. Rero imihango yose igenda ibaha n'imibereho igenda ibategeka kubaho ni ukugira ngo batabaho nk'andi mahanga. Noneho nyine cyerekana uburyo ubwoko bw'Imana bugomba kuba bera kuko Imana yera. Imana yera rero mu by'ukuri mu buntu bwayo bwinshi yashakaga gusangira kwera kwayo n'abantu bitirirwa izina ryayo. Ari nayo mpamvu n'iki gihe abizera Imana iduhamagarira a holy life cyangwa se ubuzima bwera. Ntabwo ari amategeko ibije kutwikoreza kuko turabizi ko bitadukiza, ariko byakabaye bitunezeza kuko ni bimwe mu by'Imana ishaka gusangira n'abana bayo. Rero ibi bintu kwari ukugira ngo babe batandukanye n'abandi bantu mu buryo bwo kubaho, kuko batabaho ku bwabo cyangwa se kubaho uko babyumva, cyangwa se ngo babeho ku mahame yashyizweho n'abandi bantu, cyangwa se babeho nk'amahanga bakikije ngo bubakire ku bitekerezo by'abantu, ahubwo babeho nk'uko Imana yabikirije ishaka. Niba mwibuka mu by'ukuri igihe Imana yashakaga igihe Abisirayeli baririraga ngo umwami ngo bamere nk'andi mahanga, Imana yabwiye Samweli ngo ntabwo ari wowe banze ahubwo ni njye banze. Ntabwo Imana rero yashakaga ko ubwoko bwayo mu by'ukuri cyangwa n'izi santi nashaka ko ubwoko bwayo bukopera imico yo kubaho kubera nyine ivuye mu bunyabyaha abantu bashyizeho. Muri ubu buryo rero Abisirayeli bagombaga kubaho bera. Iri jambo kuba bera hari ikintu cyitwa nyine kuba bashyizwe ku mpande cyangwa se barobanuwe mu yandi mahanga kugira ngo babereho Imana. Ntabwo ari ukwera mu ngeso gusa, ahubwo kwera mu ngeso biraza kuza yuko Abisirayeli barobanuwe mu yandi mahanga kugira ngo babereho Imana, ari nabyo ndetse biza iki gihe y'umuntu akijijwe Imana iba yamutoye mu magana menshi y'abanyabyaha kugira ngo ayibereho agaragaza icyubahiro cyayo. Rero bagombaga kubaho bera mu buryo bwo kuramya Imana mu bitambo ndetse no mu mibereho yabo ya buri munsi cyangwa se kwera kwabo kwa buri munsi. Uko rero niko bari bafite kwera aho Imana yabakijije ikabakura mu maboko akomeye y'Abanyegiputa. Gusa nanone ibi bigahura cyane n'ubutambyi n'ihema ry'ibonaniro. Muri ubu buryo bwo kwera kw'Abisiraheli, Imana ndetse igenda ibereka ibintu byanduye ndetse n'ibitanduye cyangwa se bitazira. Aha rero tubona Imana ukwera kwayo ariyo mpamvu ahanyine tubona ko ukwera kw'Imana cyangwa se Imana uko yera ariyo mpamvu
n'urugero rwo kwera kw'Abisiraheli. Kwera ko Imana yera ni igomba kwera Abisiraheli urugero mu kwera kwayo, mu mibereho yabo yose, ariko nanone kuko Imana yera, niyo mpamvu Abisiraheli nyine bagomba kubaho. Iki gitabo gitangira Imana iha amategeko y'uburyo bayiramya ubwoko yirobanuriye. Ibabwira ubwoko bw'ibitambo bagomba gutamba butanu, n'uburyo ibyo bitambo bagomba kubitamba. Butatu bwa mbere nubwo Abisirayeli bagombaga gukora ku bushake, bubiri busigaye nubwo Abisirayeli bagombaga gukora kuko nyine ari ngombwa ko bagomba kubukora. Rero muri ibi bitambo hari harimo ibitambo byotswa, harimo ituro ry'ifu, igitambo cy'uko ari amahoro, igitambo cy'ibyaha, igihe umuntu yabaga yacumuye ku mategeko y'Uwiteka cyangwa se yakoze ibintu bidashobora gusubira inyuma ngo abigarure, ariko atabihisemo nyine atari byo yashakaga. Hariho n'igitambo cy'ibyaha mu byabujijwe n'Uwiteka, ariko nanone ibi bintu umuntu ashobora kubigarura cyangwa se gukora restitution yabyo, nyine ni nko kubicurika. Urumva urugero rwa ku gitambo cy'ibyaha bya mbere, Bibiliya iravuga ngo wubahe so na nyoko. Iyo umuntu yasuzuguye se na nyina, ntabwo aba ashobora gusubiza iyo process inyuma avuge ngo ngiye kububaha. Ariko nanone ku bitambo by'ibyaha bya kabiri tubona, ni nk'uko umuntu yabaga atatanze icyacumi cyangwa se atatanze amaturo. Ibyo bintu rwose umuntu yashoboraga kwihana agatamba igitambo, yarangiza akongera agatanga amaturo yagombaga gutanga. Duhereye ku gitambo cyotswa rero, cyari igitambo cyo gukuraho ibyaha muri rusange, ariko kinerekana ko umuntu yitanze kandi yiyeguriye Imana byuzuye. Cyatambwaga bikurikije uko umuntu yifite. Habagaho ikimasa kitagira inenge ku bantu bafite amashyo, hakabaho impfizi y'ihene cyangwa se intama itagira inenge, ku bantu nyine bayigiye hasi, noneho hakabaho n'intungura cyangwa se ibyana by'inuma ku bantu b'abakene. Hari ibyaturwaga Imana kuri icyo gitambo, ni uko cyose cyatwikirwaga ku rutambiro rw'ibitambo byotswa, uretse uruhu gusa. Ibyo aba rero bibafatagaho rwari urwo ruhu rwavuyeho, nta kintu umuntu utamba yafatagaho. Ibindi bitambo ni ituro ry'ifu. Ituro ry'ifu ryaturwaga riherekeje ibitambo byotswa, bigasobanura ko umuntu yubashye Imana ndetse ari no kuyishima. Byari muri mu bwoko butatu: ifu y'ingezi cyangwa se ibyo bita fine flour, ifu nyine iseye neza ivanzemo amavuta ya elayo n'ibihumura. Mu bindi batambaga ku bijyanye n'ituro ry'ifu, twari udutsima tw'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta ya elayo. Ikindi yari amahundo mabisi akaranze avanze n'amavuta ya elayo n'ibihumura. Rero umugabane w'Imana kuri ibyo bintu, bakuragaho umugabane bakawutwikira ku rutambiro rw'ibitambo byotswa, ukavamo umubabwe uhumurira Imana neza. Noneho ibisigaye byaribwaga n'umutambyi bikaririrwa mu mbuga y'ihema ry'ibonaniro, ariko uwatambye nta kintu yabonagaho. Hakazaho ibitambo by'uko bari amahoro. Muri rusange iki gitambo cyerekanaga amahoro n'ubusabane hagati y'ugitamba n'Imana. Cyari giciyemo ibice bitatu cyangwa se ubwoko butatu. Icya mbere cyari igitambo cy'ishimwe cy'uko hari ibyiza batari biteze Imana yabahaye cyangwa se byababayeho. Ikindi cyari igitambo cyangwa se ituro ku ndahiro barahiye cyangwa se umuhigo bahize ukaba warasohojwe. Ikindi ryari ituro ry'ubushake, kwari ukugaragaza ishimwe bashingiye ku Mana iyo ari yo, badashingiye kuvuga ngo hari ibyo yadukoreye. Rero iki gitambo cyatambaga hagendeye ku byiciro by'imibereho y'abantu. Ku bantu babaga bafite inka nyinshi mu ishyo, batambagamo ikimasa.
cyangwa se inyana idafite inenge. Mu mukumbi ababaga bafite imikumbi batambaga isekurume cyangwa se inyagazi idafite inenge. Hano rero mu by'ukuri ni uko ibitambo byabaga bifite inenge ntoya, aha hantu nyine barabyemeraga kuri ibi bitambo by'uko abantu ari amahoro. Hano rero tubona urugimbu rw'iki gitambo rwaratwikwaga rugahinduka umubabwe uhumurira Imana neza rutwikiye ku rutambiro rw'ibitambo byotswa. Umugabane w'umutambyi hano bamukatiragaho agatuza, inyama y'agatuza n'itako ry'iburyo, kuko mu nzu y'abatambyi batungwaga n'ibiza mu ihema ry'ibonaniro, batungwaga nyine n'ibitambo. Noneho uwatambye we yatwaraga ibyasigaye bikarirwa imbere y'uruzitiro mu ihema ry'ibonaniro, imbere y'ihema ry'ibonaniro mu ruzitiro. Noneho byaribwaga n'uwatambye n'umuryango we. Ibyishimwe byaribwaga uwo munsi gusa. Ibijyanye n'indahiro n'ibitambo by'ubushake byaribwaga uwo munsi ndetse bunakeye bwaho, ni ryo tegeko ryagengaga ibitambo. Iki ni nacyo gitambo cyonyine uwatambye yaryagaho. Ikindi gitambo cy'ibyaha, uwacumuye amategeko y'Imana atabigambiriye ariko atanasubizaho ibyangiritse. Urugero nka handi twavuze nyine wasuzuguye se na nyina. Ikintu tugomba kumva mu by'ukuri ni uko nta gitambo cy'ibyaha cyatambwaga umuntu yacumuye ku Mana bigambiriye. Mu kubara ibice 15 umurongo wabo wa 31 n'uwa 31 bivuga ibyo bintu nyine bimomotoye. Iki cyarimo ibice byinshi rero. Iyo umuntu yabaga ari umutambyi mukuru yatambaga ikimasa kitagira inenge. Iyo icyaha cyabaga cyakozwe n'iteraniro batambaga nabo ikimasa kitagira inenge. Iyo cyabaga cyakozwe n'umukuru mu Bisirayeli batambaga isekurume y'ihene itagira inenge. Umuntu usanzwe wo muri rubanda rwa Giseseka yatambaga ishashi y'ihene cyangwa intama itagira inenge. Noneho umukene yatambaga intungura ebyiri cyangwa se ibyana bibiri by'inuma. Umutindi nyakujya yatambaga ifu y'ingezi. Tuza kumva iki kintu kuri iki gitambo, ni uko hari teori iba mu Rwanda ipfuye, abantu bajya bavuga ngo abantu ngo birirwaga biruka ku numa. Mu by'ukuri ntabwo izi numa z'intungura zari zigoye kuzifata, ariko nanone n'ibyana by'inuma urumva ko umuntu atabyirukagaho, kuko nyine n'ibyana by'inuma bibiri. Ariko nanone iki gitambo cyari icy'abakene, ntabwo ari umuntu wese wagitambaga, ni umuntu nyine utarabaga ufite biriya byo hejuru. Rero kuri iki gitambo bakuragaho urugimbu bakarushyira ku gicaniro cy'ibitambo byotswa bikabamo umubabwe uhumurira Imana neza. Iyo igitambo cyabaga ari icy'ibyaha by'umutambyi mukuru cyangwa iteraniro, ibyasigaraga byatwikirwaga hanze y'indaro y'Abisiraheli, y'ingando y'Abisiraheli. Nta nubwo byatwikirwaga inyuma y'ihema ry'ibonaniro, barabisohoraga bakabijyana hanze ya population y'Abisiraheli bari bakambitse, akaba ari bo babitwikira. Umugabane w'umutambyi kuri iki gitambo, iyo iki gitambo cyabaga ari icy'abakuru cyangwa se cya rubanda rwa Giseseka nk'uko twabivuze, ibyasigaraga byaribwaga n'umutambyi akabirira imbere y'ihema ry'ibonaniro. Noneho nta kintu uwatambaga yabonaga kuri iki gitambo. Igitambo gikuraho ibyaha nanone kindi tubona hano mu Balewi, ubwo ni mu bice nka 7 bya mbere by'Abalewi. Iki ni igitambo cyatambwaga iyo umuntu yacumuraga atabigambiriye, ariko icyo yacumuriye cyasubizwaho cyangwa cyakwishyurwa. Nka handi twabonye nyine umuntu atatanze icya cumi. Iki gitambo nacyo cyari kirimo ibice bibiri. Iyo uwacumuye yabaga yacumuye ku Mana yatambaga intama itagira inenge,
noneho akishyurwa bigendeye ku nganyagaciro yashimwe n'umutambyi, ariko nanone uwacumuye akongeraho kimwe cya gatanu ku byo yagombaga gutanga. Ubwo ni ukuvuga nimba ari amaturo yagombaga kuzana ayo maturo yongeyeho kimwe cya gatanu. Icyaha cyakorewe umuntu, hatambwaga intama itagira inenge ariko hakongerwaho kimwe cya gatanu kundi iki. Umugabane w'Imana kuri iki gitambo ni urugimbu rwagombaga gutwikirwa ku gicaniro cy'ibitambo byotswa, bityo umwotsi wacyo ukaba umubabwe uhumurira neza Imana. Umutambyi ibyasigaraga kuri iki gitambo byarirwaga ahera. Bavandimwe, ibindi mu by'ukuri iyo turebye nyine ibi bitambo byose tubona byarasohoreye muri Yesu Kristo. Byaba ari ibitambo byotswa kuko byashushanyaga guhongererwa, byaba ari ituro ry'ifu kuko ryashushanyaga kwiha Imana, byaba ari ibitambo by'uko turi amahoro kuko byashushanyaga ubwiyunge n'Imana cyangwa se ubusabane n'Imana. Bibiliya ivuga ngo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Byaba ari ibitambo by'ibyaha kuko byatambirwaga incungu bikajyaho nyine ngo b'incungu y'ibyaha. Byaba ari ibitambo by'ibyaha biriya twabonye bya kabiri nabyo byatambirwaga kwihana. Ibyo byose byasohorejwe muri Kristo. Iyi rero iyo dukomeje iki gitabo tubona mu gice cya munani harimo gusigwa kwa Aroni n'abahungu be. Twabonye ko Aroni yari afite abahungu bane. Igice cya cyenda cyerekana ibitambo bya mbere bitambwa aho icyubahiro cy'Imana kigaragara mu bantu, ari naho umuriro waturutse mu ijuru ugakongora nyine igitambo cyatambwe. Imana iri kwerekana icyubahiro cyayo mu bantu, ndetse n'umurimo wo gutambwa wari utangiye mu Bisiraheli mu ihema ry'ibonaniro. Igice cya cumi tubona kwicwa kwa Abihu na Nadabu. Aba ni abahungu ba Aroni. Mu by'ukuri ku ihema ry'ibonaniro hahoraga igicaniro bajyaga bakuraho umuriro wo gutwikisha ibitambo, ariko Abihu na Nadabu bo bagiye kwishakira umuriro bakuye ahandi hantu bari batwikisha ibitambo. Noneho umuriro uhita umanuka uvuye mu ijuru uraza urabatwika urabica, ku buryo icyo gihe Mose yabwiye Aroni n'abahungu be babiri basigaye yuko batagomba kuririra abo bahungu bapfuye kugira ngo nabo batikongereza umujinya w'Imana. Ubwo yari Aroni ndetse na Eliyazari na Itamari. Abantu bazasoma igitabo cya Makasa cyitwa Strange Fire agishingira nyine kuri iyi mirongo ya Nadabu na Abihu. Tuvuye kuri ku gice cya cumi na rimwe kugeza ku gice cya cumi na gatandatu, Imana ibabwira ibyanduye cyangwa se guhumana Abisiraheli bagomba guhunga n'uburyo bwo guhumanuka kwabo. Ku gice cya cumi na rimwe itangira ibabwira inyamaswa bagomba kurya n'izo batagomba kurya. Mu by'ukuri rero by'izi nyamaswa Imana ibabwira mu buryo bwo kugira isuku, ariko nanone ikabibabwira mu buryo bwa holiness, kubera ko izi nyamaswa zabaga ziri connected cyangwa se zabaga zifatanye no kuramya kw'abapagani cyangwa se pagan cults. Tukabona kwandura k'umwana uvuka byerekana ukuntu bose bokojwe ibyaha na Adamu. Tukabonamo kwandura kw'indwara cyangwa se uburyo nyine uburwayi bwabaga nyine ari bubi. Ibi bintu Imana yabikoraga kugira ngo irinde abantu bayo indwara zandukira. Tukabona ibihumanya by'ibiva mu mubiri. Nyuma y'aha hantu tubonaho umunsi w'ihongerero mu bice cumi na bitandatu. Mu by'ukuri wabaga ari umunsi Imana yababariragaho ibyaha ry'iteraniro ryose ry'Abisiraheli. Uyu munsi w'ihongerero icyo gihe ngo ni nabwo umutambyi yinjiraga ahera hahera hamwe twabonye yahinjiraga rimwe mu munsi w'ihongerero agiye gutambira ibyaha by'Abisiraheli bose. Tukabona ko icyo gihe bazanaga ihene ebyiri cyangwa se intama ebyiri, imwe bakayaturiraho ibyaha bakayorera mu butayu,
ariko nyine Bibiliya ijya ivuga ngo uko iburengerazuba hitaruye iburasirazuba niko Imana yajyanye kuri ibicumuro byacu, ari nabyo byaje kuboneka muri Kristo, kuko ari we watwaye ibicumuro byacu akabijyana kure y'Imana, ku buryo Uwiteka umucamanza tubonye amaraso ataducira urubanza rubi. Ariko nanone indi barayicaga, bayaturiragaho ibyaha by'Abisirayeli, barangiza bakayica, amaraso yayo bakayajyana ku ntebe y'ihongerero imwe yabaga mu ihema ry'ibonaniro mo imbere, akaba ariho bayatonyanza cyangwa se bayasprinklinga, noneho ayo maraso akabasha guhongerera ibyaha by'Abisirayeli, nk'uko nyine amaraso ya Kristo yamenetse ahaniwe ibyaha by'abantu. Nyuma yaho tubona mu by'ukuri Imana yereka Abisirayeli ibyo bagomba kurya n'ibyo batagomba kurya, cyangwa se tuba tugeze ahantu Imana ibwira Abisirayeli kwera mu buryo buri practical, cyangwa se mu buryo nyine bw'uko bitwara mu buzima bwabo bwa buri munsi. Aho Imana ibabwira nyine ibiryo bagomba kurya n'ibyo batagomba kurya, ibabwira ko batagomba kurya amaraso mu bice 17, ngo kuko ngo ubugingo ngo bwo bw'ikinyabuzima buba mu maraso yacu, ari nayo mpamvu iyo hatabayeho kumeneka kw'amaraso, kuko amaraso ari yatambwaho ubugingo, ntabwo icyaha kibasha kubabarirwa, kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Tukabona amaraso ya Kristo rero ariyo yadukijije. Mu gice cya 18 Imana ibwira abantu ukuntu bagomba kwitwara ku bijyanye na sexual behavior, abantu abo bagomba kuryamana nabo batagomba kuryamana nabo, bakavugamo amasano ya bugufi. Kubera ko ibi bintu ntabwo abanyamahanga nyine bajyaga babikeyaringa, rero Imana iba iri kwereka Abisirayeli ukuntu bagomba kubaho bitandukanye n'uburyo bw'abanyamahanga. Noneho ku gice cya 19 Imana yerekana ukuntu abantu bakagombye kuba bitwara muri sosiyete cyangwa se bitwararika. Ku gice cya 23 Imana yerekana iminsi mikuru Abisirayeli bagomba kuziririza, harimo Isabato, harimo Pasika yashushanya ukuntu Imana yakuye Abisirayeli mu Egiputa, harimo umunsi w'imitsima idasembuye werekanaga nyine ukuntu Abisirayeli Imana yabakuje mu Egiputa, nabwo nyine amaboko yayo akomeye ariko mu buryo bugoranye. Harimo umunsi w'umuganura, uyu munsi w'umuganura wari umunsi wo gutura Imana umusaruro w'ibyo bejeje mu murima, hakazaho umunsi wa Pantekote cyangwa se umunsi wa 50. Uyu munsi nawo turawuzi ko dukunda kwizihiza nyine n'umunsi wa 50 uvuye kuri Pasika, ubundi Pantekote bisobanura umunsi wa 50. Hakabaho iminsi ya trumpet cyangwa se iminsi yo kuvuza imyironge, hakabaho umunsi w'ihongerero ndetse n'umunsi w'amahema cyangwa se umunsi w'ingando tabanako, ariwo bibukaga ukuntu Imana yabakuye mu Egiputa, yabarindiye mu Egiputa ikabakurayo ndetse ikabaha n'ibyo bari bakwiye mu butayu. Rero mu by'ukuri ni nk'izi themes zikomeye cyane ziri muri iki gitabo, ariko iki gitabo ni igitabo nyine mu by'ukuri cyereka abantu b'Imana ko bagomba kuba ari abera nk'uko Imana nayo ari yera. Rero aba bantu Imana ihamagarira kuba bera, ikintu cya mbere turabanza tubyumve ko ari abantu Imana yatoranyije ikabagira bera, kuko nyine n'Abisirayeli Imana yari yabanje kubatoranya bakura mu yandi mahanga, kuko n'ubundi abera ibatoranyiriza muri Kristo. None abo bantu rero akaba ari bo Imana nyine ibwira kuba abera. So nicyo kintu rero mu by'ukuri tubona cyane muri iki gitabo. Ubwo nka personal application ni uko nyine uvuga ko nyine ategereje Kristo agomba kwiboneza nk'uko Kristo uwo aboneye, kuko nyine abantu Imana yacunguye yabacunguye kugira ngo isangire kwera kwayo nabo, atari amategeko mashya igiye kubaha cyangwa se kubaha mu bundi buryo, ahubwo ari ukugira ngo aba bantu b'Imana mu by'ukuri bajye bishima ko bafite
kwera guturuka ku Mana yo yabikirije, ndetse bakaba babayeho bitandukanye n'uburyo andi mahanga abayeho. Murakoze cyane bavandimwe, mwami abe hamwe namwe.